kandi rwose muzakomeze kwirinda muzakora ubukwe bwera. Ndabona amahombi yahise apfukama, namwe mupfukamye nta kintu byabatwara. Hindukira ushime ya Mana yabikugene. Hari igihe kimwe wicaraga iwawe ukibaza niba uyu munsi uzabaho, ugasaba Imana ngo bizabe byiza, ariko ntiwari uzi ko bizaba byiza. Va ku giti dore umuntu akira. Aha rero bamwe bagira bakavuga ngo hejuru ngo ni yayo, ubwo reka tuzekerere hari n'umugabo ubereye ingabo. Ati acira isaha kubera yuko isaha y'Imana yari iyi ngiyi kandi igihe cyayo kirageze. Uduhe umugore wacu Sezeranye imbere y'Imana n'itoro ryayo. Sezeranye imbere y'Imana n'itoro ryayo. Ndahamya ko Kristo yizeza yibashisha. Ndahamya ko Kristo yizeye uzabibashisha. Wa munsi wari uyu, ya saha yari iyi, wa muntu yari uyu, ahantu hari aha. Hindukira urebe ba bantu ngaba, hindukira ushime ya Mana yabikugene. Imana ubwayo yatangije ubukwe mu ngobyi y'Edeni bw'Adamu na Eva. Yari izi ko ibyiza ari uko babana bakamenya neza ko Imana ibakunda. Wa munsi wari uyu, ya saha yari iyi, wa muntu yari uyu, ahantu hari aha. Hindukira urebe ba bantu ngaba, hindukira ushime ya Mana yabikugene. Bageni bahire. Hanyuma ndagira ngo aba tubasengere kugira ngo umushinga wabo uzagende neza, Imana izabane nabo. Reka nsabe umushumba Habineza abasengere kugira ngo Imana ibarinde izabane nabo, kandi rwose muzakomeze kwirinda muzakora ubukwe bwera. Ndabona amahombi yahise apfukama, namwe mupfukamye nta kintu byabatwara. Nta kintu byabatwara, amahombi uko yapfukamye ngo namwe murapfukamanye. Mana yacu turagushimye rwose abana bacu bagiye gutera intambwe ya mbere yo kubaka urugo. Mwuka wera uzabayobore, uzabarinde gusubira inyuma, ahubwo bakomeze batere imbere mu byo bw'umwuka ndetse n'imibiri yabo n'ibyo byo bazagerageza gukora byose. Kizigiye Mwami Imana yacu bazarangikwaho ibiganza by'abakuru bubaka ingo zabo babahesha umugisha. Turabasengeye Mana barinde baho ubuzima bw'umwuka n'ubw'umubiri. Tugusabye mu izina rya Yesu. Twakiye muri ubwo buzima, bamwe bari aha, hari abubatse, wenda hari n'abakiri mu nzira, ariko birashoboka ushobora kubana umuntu mubanye wenda atari wa mbere mwabanje gukundana. Ibyo bishobora kuba byabaho wenda uko wibwiraga nuko watekerezaga ukajya kubona ukabona ntibikunze, cyangwa se ukabona hari ukundi kuntu bigenza. Bishatse kumvikana yuko hari abo barifuje kunywa ku bazi ntibabe yarashe kuba baca bugufi
ngo buhire n'amatungo mu mvugo nk'uko reka tubyumvire neza, ariko Imana ishimwe kuko hari ikiba yateguye. Urabona nibyo navuga ngo ubu nitangire. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ibyifuzwa iyo bibonetse binezeza iki? Binezeza umutima. Haleluya. Ubu nyuma y'aya masengesho atandukanye bene data basenze, ni ibirori n'ibyishimo kuri bo, kuko ibyifuzwa ngo iyo bibonetse, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye handi mu migani ngo ibyifuzwa iyo bibonetse binezeza iki? Binezeza umutima. Turaha turishimye na bene data barishimye ko Imana yacu umva amasengesho. Icyo nashaka kuvuga rero, ndenda kugana ku musozo, nuko muri byose tugomba kuyoboza Imana, nuko muri byose umuntu aba agomba gusenga Imana ngo imuyobore, kandi ubu ntako byarangiye. Ni ugukomeza kwegera Imana no kuyisenga kugira ngo ihore ibafasha, ihore ibashyigikiye. Narangirize ku ijambo twasomye muri Yesaya igice cya 12 umurongo wa 3 bavuga ngo nicyo gituma muzavoma ibyishimo mu mare bagakiza. Nukuvuga ko mu gakiza rero harimo ibyishimo byinshi, mu gakiza harimo imigisha myinshi, mu gakiza dukuramo ibintu byinshi cyane, mu gakiza dukuramo imigisha myinshi. Hari imigisha tubona suko wenda n'abatari mu gakiza bubaka ingo bigashoboka n'iki. Hari n'ushobora kuvuga ati bongeye kubona umugabo cyangwa umugore n'ibigoye, najya nabo ku muhanda nkamubona, najyana n'iki wariho. Hariho abagabo benshi, hariho n'abagore benshi tugeni. Ariko biba byiza bene data bakumbuze, iyo uri mu nzira y'agakiza Imana ibasha kuyobora ubuzima bwawe neza, ntuyobe cyangwa se ntudeviye ubushake bw'Imana, ntudeviye umurongo w'Imana, ugahora uyobowe n'Imana. Ari byiza cyane. Nicyo gituma muzavomana ibyishimo mu mare w'agakiza. Ni ukuvuga ko mu mare w'agakiza harimo imigisha myinshi, harimo ibintu byinshi cyane, kandi tubasha kuyoborwa n'Imana ikaduha byose. Tugiye gufata akanya dusenga Imana. Amen. Reka dusenga Imana. Imana ibamugisha. Mana turagushimiye kuko ijambo ryawe rizima tumaze kumva. Ijambo ryawe rifite ubutware n'ubushobozi bwo gukiza. Haleluya. Turagushimiye ko ijambo ryawe ritubwiye ngo ibyifuzwa iyo bibonetse binezeza umutima. Uko niko wafashije bene data muri umushinga wabo batangiye w'ubukwe, kandi witeguye kubagirira neza. Kandi ikindi tugusabye nuko buri wese uraha yaba mu buzima bwejejwe, ubugingo bwe bukwezwa, nuko ubugingo bwe bwa buri wese uraha ngaha tubusabiye kubaho mu buzima bukunezeza, ayobowe nawe Mwami. Haba mu mirimo dukora buri munsi, haba abakeneye kubaka ingo, haba bazubatse, ndetse no mu buzima busanzwe, ndetse no mu rugendo rujya mu ijuru, twese turifuza kuyoborwa nawe ku manywa na nijoro. Icyubahiro n'ikibi cyawe uhereye none ukageza ibihe byose Yesu. Mbifurije guhirwa no kuyoborwa n'Imana muri byose. Amen. Mana yacu nziza, turagushimiye kuri uyu munsi mwiza w'umunezero waturemeye, kandi tugushimiye ibirori byiza ukomeje kukuduha. Twese n'amafunguro rero tugiye gufata kugira ngo uyahe umugisha, agwe neza imibiri igiye kuyakira, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana imuhe umugisha. Reka twakire abadukuranyirije aha ngaha begera hejuru, abanze aze kutwereka uko bikorwa, kandi turabategereje. Ihangane muri abageni mugiye vuba mutangiriza umuhango, natwe tunire cyane iyo bamaze kunyura imbere y'iteraniro. Ndumva nibaza kubikora mutari buze kuba mutunguwe, ndagira ngo begere hejuru. Aje batwaje, ariko buri wese niyifashe icyo bamutwaje. Buri wese hari n'ikindi mudafashe, byose mubifate. Bano bantu bameze neza. None ngiye kubinginga buri wese icyo afashe mu kaboko k'ibumoso abanza agishyire hasi. Ndabona ntabwo nimubaseke, nawe byakubaho kubera ko bo bagize hishurirwa.
iyo umuntu agiye kurya arabanza akanywa gake kugira ngo mu nda hamere neza no mu kanwa. Nagira ngo ndumva nabanje kwisegura ku bw'ibyo ngibi ni mwihanga umuntu wabanje kubwira ijambo abitwerekeje nimba ari berita ntacyo nimba ari na mombe nta kibazo nk'abageni yawe yamutinzayo iyo ndishire berite gutomera sha sureba gaho nawe uti narabyemeye mawo yarabyemeye uzi ko kwandisa n'ikanzu mukomera amasaba abageni bawe oya iyo uramuhata niko MC bajya bavuga ujya ongera amahanga batomera shana mpaka kabigenda gakera tukiri abasore mbahaye umwanya ni muruhuke muruhure ibyo ngibyo mufite mu ntoki ariko mwongere mufite muterura ibindi turebe rwose kandi mugume kuryoherwa bari kubireba ahereye ku rubuto n'imahombe ahereye ku rubuto twebwe ntabwo tugura Adamu na Eva n'imboga ibirinda indwara oya naguhe rwose naguhe ariko mwana yanjye nafashijwe nukuri bino bintu no kubana muzabiranye n'abana wenda tureke ingo zikigeza kubakika izubu ntabwo bagisangira mukomere abantu amashyi mwawe mubakomere amashyi bombe kagiye kuri mwabyo bombe hamwe ati icyo bampaye cyose nako wavuze akabisi n'agahimba gariye none turebe uramenye icyo nubwo senge yavuze uramenye utamuhabikesha kandi uhere ku bikenewe ubutumwe n'abagukomoka ntacyo ntabwo tubaseka ni ubwa mbere kandi muracyarangagizaga ntarirarenga bizagenda neza twonyine siraho n'ikirayi ntabwo tubarenganya biri nimwitangira kandi birategura ibizaza nibuye ry'urwibutso abana bari muri babaza ngo byari bimeze twaragaburiranye twaragaburiranye uyu munsi se umva noneho ndababari ni muruhuke mukomereze hamwe kandi hanyuma kurya muryoherwe hanyuma abandi bonne digestion ibagora ryiza bamaze kurya nongeye gushima Imana kugira ngo uyu munsi habaho amashimwe gusa aho gushima Imana ku bintu igenda ikora Imana kubera igihe n'abantu benshi bikundagira ngo ibintu mvuga mbihindure mu tuntu nka tubiri noneho ncunguze uburyo umwete hari umupira nkunda kwambara nakoresheje wanditseho ngo Cyuzuzo Luka 1:37 havuga ngo ko nta jambo Imana ivuga ngo rihere hanyuma abantu bajya bahamagara mujya mwumva sonorisation yanjye indirimbo nitabiraho kuri tune iravuga ngo Imana ya mbere gikurikirana ndashaka kubashimira Imana ko ya mbere gikurikirana uyu munsi numva ikintu mfite ku mutima gikomeye ari ukubashimira Imana ndayibashimiye nubwo Yesu ashimwe ari cyo bitwara haleluya amen kugira ngo mbashimire Imana ariko Imana yihariye iri umugambi ikanawukurikirana kuva mu bwana wenda mu buzima butandukanye nanyuzemo nashatse kuvugira hano niga primaire secondaire nyirangiza nagiye mbana nayo ndangiza kwiga 2011 njya muri kaminuza ntarajyamo njya mu kazi nakoreye mu kigo gishinzwe by'ubutaka nakoreye Nyagatare abantu benshi bazi nkora mu kigo gishinzwe by'ubutaka
ngira ngo navuyeyo abenshi navuyeyo bariya na b'Inyagatare iwacu navuyeyo arimo nkora hanyuma nashaka kubashimira ku mugambi w'Imana ikurikirana ibintu ikanahisha umuntu ngira ngo navuyeyo batazi mvuyeyo gute navuyeyo nyine nkora muri icyo kigo mbayo nje mu kazi ariko Imana ifite umugambi kuko nta jambo Imana ivuga ngo nihereye kunzana i Kigali hanyuma rero Imana yanzanye i Kigali muri ubwo buryo bayongeye gukorera za Karongi nkorera za Nyamasheke mitanza gukora muri Nyarugenge birangiye byose birangira aho ngaho ikintu Imana yaravuze kera ishaka kugisohoreza i Kigali nza muri Kigali muri ubwo buryo bukomeye akazi kararangira n'imodoka n'ubuzima nayo bwose birarangira Imana itangira kubana nanjye mu buryo yari inzaniyemo cyane hanini bw'umurimo abantu twabanye nakunze kubivuga cyane cyangwa nigisha ntangira mvuga tuba ku muhanda Imana yarafunze amarembo menshi na buruse yo hanze Imana yarayifunze nari mfite yo kujya muri Nairobi hanyuma nabaye mu ishyamba igihe kirekire ariko Imana ibanamo nanjye nta buzima ntabonye namenye kujya kuvurwa umuceri kunanura kata umuceri nabyo nayibaye Nyagatare ntibampa n'icyatanu bahembaga ngenda menya ubuzima butandukanye kandi bitakabaye ngombwa ariko Imana ishaka ko mbumenye abantu twabanye ibyumba bariya bazagace ntacyo navuga abantu twabanye ibyumba buriya bazagace abandi Imana yarabahishaga ntabwo babizi ariko nshaka kubashimira Imana ko yabanye nanjye Imana hari igihe ibabaza umuntu umutima ariko none kongera ikawomora mu bintu rero Imana yomoza umutima bitandukanye ngira ngo harimo n'uyu nguyu yampaye ngira ngo tutangira gukundana muri 2016 bishyira na 17 sinjya mbona ukuntu mwita nawe ntajya amenya uko anyita mbehe mwashobora kubera undi umubyeyi akabera n'inshuti ibindi bikazira kuba dukundana nk'inshuti shushusheri biza byomekanya kuri ibyo bindi uburyo busanzwe tubanye ni inshuti nziza ndamubashimiye Imana imuhe umugisha hanyuma ndagira ngo nshimire abantu bakomeje kunkurikirana hari umuhungu utaje bitwa Ndagije njya nibuka yakira ku igare akanjyana niga segonderi kanjyana kandi umuhanda muremure mu buryo bugoye Imana imuhe umugisha mu buzima twabanyemo nk'itimu y'abantu bari 4 cyangwa 3 ngira ngo bari abasore twabanyemo mu buryo bugoye bukomeye amateka yanjye menshi buriya nayo yepfyo ngiyo barayazi ngira ngo twagiye tubona mu bwo kwiza bw'Imana bukomeye Imana ibishimira hari igihe nageze sigara nta hantu ndi nta hepfo nta haruguru nta muntu umwe ufite ariko Imana imbere agikurikirana Imana ihabwa icyubahiro amen Imana yambere gikurikirana ntabona umuntu ntabona inshuti ntabona umuryango ntabona ikintu kimwe ariko Imana igenda imenya zone biryogo n'abantu beza nagezemo numva umutima wanjye usuruka numva Imana inyibagije agahinda k'abantu bose nagiye mpora nabo umurimo w'Imana Imana ibaha umugisha kandi ni inshuti nziza abana b'inshuti hanyuma nshaka gushimira cyane none abantu twagiye dusengana mu groupe atandukanye David uyu nguyu hari itsinda yarayoboye babayemo twageranyeho umugisha Imana ibaha umugisha David y'abanyamugisha agatsinda riyobowe n'uriya mwitwa Moyize groupe nayo twabanyemo twamihe byiza Imana ibaha umugisha n'itsinda ritagaragara ritagira n'izina ngira ngo Paparine agire gutya basuhuze Imana yo murimo amen umugabo n'umugabo mwiza fata nka papa tubana mu buzima turi cyane ko gusenga kandi ni umugabo mwiza nta badayimoni agira abe namba uburyo hari igihe umuntu kugira ngo ubuzima bwanjye hanini bwubakiye mu masengesho kandi agiye mbona inyungu z'amasengesho soza kugira ngo ntaza gutinda ndashimira uyu mugabo mwabonye witwa Philippe ntabwo uriya witwa Fande Philippe wenda bivuze kugira umwanya bibwiraho gato ariko ntabwo tujye tuganira byinshi ahanini uretse wenda kuri WhatsApp ariko ari urumodo wanjye w'ibanga ntabyo azi ariko mwigiraho ibintu byinshi nta bintu by'amakode n'ibikomagira mu mutwe n'umuntu wakagombye kuba ari ku rwego rukomeye ariko ari simple ari humble ku buryo butandukanye bukomeye rero Imana imuhera umugisha ngenda mwigiraho ibintu bikomeye kandi Imana iguha umugisha kandi Yesu aguha umugisha kabisa
uyu Sapine n'uyu mukobwa Aline n'uriya turigana mu ishuri rimwe na Damascene twabanye mu buzima bumwe turangiriza mu buzima bumwe bugoye. Imana ibaha umugisha kandi nta kintu nabona nabitura, ariko Imana idakenera ngo bagirwe imirimo izayo bitura. Rero hari igihe umuntu mu buzima hari abantu bajya bangora wenda benshi ntabizi, ariko ab'i Kigali barabiza ko mu cyaro ntibajya babimenya, byitwa anniversaire. Kugira ngo mu cyaro ntibazifeta ariko mu mujyi barazifeta. Naje mfite icyo gikomere ngeze muri Kiste mbona bajya bafite anniversaire, mbona ngewe ntazi n'igihe nibuka navukiye, ariko nzakuza guhimba kugira ngo nanjye mprofite anniversaire. Cyari igikomere ko ngomba kugikira, nshaka ko kizakira ihimba itariki ntekerezo nabatirijweho, ariko nyigiwe navutseho. Ubwo nanjye rero nabishyize aho mbihimbye pa hazari, ariko mbona disi Imana igenda ikira n'inshuti bakayabizirikana bakansiripuriza, numva umutima wanjye wongeye kwishima. Ari navuye mu cyaro abantu benshi bazi ko nje nko gutera gatarina cyangwa nje nko kwiba cyangwa batazi ahantu ngiye, ariko kubera igihe kinini cyagishize wenda ntiga mba mu buzima ntadashobora no kumenya isura yabwo, ariko Imana yarishimye ko mbamo. Imana iba muri icyo gihe, Imana igushyira mu gihe abantu bakakita amazina bashaka. Rero icyo gihe ngira ngo nakivuyemo, mvuyemo icyo shanse kuvuga kuri muzehe nje Kigali, ngira ngo ntibamenye ndihe meze gute, ariko nagira ngo mbwire ko ahantu naje Imana yahampereye umuryango. Kugira ngo aba ni abantu tudafite nye mu maraso ariko b'inshuti zo ku mutima. Ngira ngo nabandi bantu twungutse rero muzehe, ngira ngo twakakira umuryango wundi mugari wa wundi murimo n'undi muryango wanjye ukomeye, ari abantu twiganye, ari abantu twabanye, kandi shima Imana iri kugenda yagura none undi muryango uva kuri uyu mukobwa dukundana, kugira ngo Imana kugenda ikora mu buryo bwiza ikatwagura. Rero uzabwira abantu bati ko twabaye ibigori gitabaye ibigori, kandi Imana yakomeje kubana natwe. Imana ibishimirwe mu izina rya Yesu, kandi Imana indi ijambo ryayo burya nubwo umuntu mu buzima asenga bakagira ngo ntasenga, ariko ngira ngo uyu ni umusaruro w'ibintu Imana ikora. Mu mpera Imana icyo mu izina rya Yesu. Imana irakoze. Nanjye ndabanza gushima Imana yambaye mu ruhande, kugira ngo navuye iwacu ntafite aho nje, nubwo nari nje ku mpamvu z'amasomo, ariko Imana ishimwe y'abandi nanjye. Kubivuga birangora ariko Imana ishimwe. Ni abantu benshi nashimira hano, umuntu wese mufite ikintu namuvugaho, ariko ndavuga bike kubera umwanya dufite. Yabivuze ntabwo tujya tubona uko twitana. Ibya Sheri numva ari ibintu byoroshye byo hafi, nkurikije umumaro yangiriye mu buzima. Na mbere y'uko twakita ibyo byaza, twari dusanzwe tubana nk'inshuti, ubuzima bwanjye abuzi kandi nanjye ubwe mbuzi. N'ibyo bindi Imana ibizanamo kubw'umugambi wayo. Imana ishimwe. Amen. Uriya musaza wanjye niwe tubana, niwe papa. Uvuye aho utarize turabona. Rira ni umunsi wawe rwose, ibigumbagumba bizamuke ntibakubuze. Ndagira ngo umusaba ahaguruke. Ntabwo nzi ikintu namuvugaho. Ni umuvandimwe wanjye tuvukana n'intoki, ariko mufata n'umubiri niba umenya ibyanjye byose. Imana ishimwe. Ntabwo nzi ikintu navuga uyu munsi, gusa ndanezerewe. Nshimiye abantu bose twagiye tubana, abo twaburanye muri sepu, bambaye hafi, bagiye bambera inshuti, kandi nabigiyeho ibintu bikomeye. Rero nagira ngo mbabwire ko numva nishimye
kandi mwanejeje umutima wanjye. Imana ibahe umugisha cyane. kubona icyo tuvuga biragoye ariko dusoza katuvuge ngo turabashimiye tubikuye ku mutima. Icya kabiri ni uko twifuza ko nyine uko mwabigaragaje mukomeza kutuba hafi. Iyi ni intambwe ya mbere ariko izisigaye inyuma nizo zisigaye ari nyinshi kandi ndumva tubyizeye mu mitima ko mukomeza kutuba hafi mwese uko mutandukanye. Hanyuma turimo guteganya hatagize igihindutse kuzabikora muri uku kwa munani kuri 17 ngira ngo ibintu tuzakomeza tuganire mu inshuti n'undi za hafi byose tuhanahana amakuru. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Nitwa Impano Eliane, nk'uko wabivuze mpagarariye umuryango muri aka kanya, umuryango w'abanyeshuri ba Pentecote. Bene data babayemo, umwe muri bo aracyawurimo, badufasha muri byinshi. Ni abantu b'ingenzi cyane, nk'uko babivuze bagiye badufasha mu miyoborere y'umuryango n'inama, bagenda badufasha kandi n'uyu munsi uruhare rwabo turacyarubona nk'umuryango. Rero tunejejwe cyane n'intambwe Imana irimo ibateza. Tunejejwe n'uyu munsi kandi icyo dufite kubabwira ni ukuvuga ngo bakomeze tubari hafi nk'umuryango n'inshuti zabo mu bushobozi dufite. Turi kumwe kandi tunejejwe n'umuryango Imana irimo ituremera. Imana ibahe. Hanyuma banciye ijisho barambwira ngo hano harimo umuyobozi wa zone, urwego rwa zone, ndagira ngo muhe umwanya nawe ku byabaye none agire imbamutima yadusangiza. Dukomeze kuryoherwa cyane n'ibiri kuvugirwa aha ngaha. Mwanya umugisha. Tugenda tugira abantu tugiriraho umugisha ni benshi muri zone yacu, ariko navuga ngo hari ikintu Imana yadukoreye muri zone iduha umugisha wa Mahombe. Mahombe ni umunyamugisha cyane. Ni umunyamugisha, ni umuntu udufasha gusenga, ni umuntu tugiriraho umugisha mu kwiga gukiranuka. Yewe mbishimiye Imana, ni umuntu tuganiriza gahunda zo gusenga, gahunda z'ijambo ry'Imana. Abenshi muramuzi arimo avuga ubutumwa. Adufasha no mu yindi mirimo. Ntabwo ushobora kumwaka igitekerezo ngo kibure, arabifite. Ni mutoya mu myaka ariko ni mukuru mu bitekerezo. Rero nshimye Imana ko iba yagiye ikora ibintu nk'ibyo, n'Imana ibitanga. Ari niyo mpamvu twese twumva twanaguma hano iruhande rwe, cyangwa se abenshi nk'uko yatubwiye bagiye batega bagaturuka kure, nuko baba bazi ikiva mu muntu icyo ari cyo. Tuzakomeza kuba hafi yanyu cyane kugeza ku munsi isezerano rizasohorera. Sibyo? Ndumva iryo jambo ryanjye rigufiya nasorezaho. Ibindi numva tukwiye gukora nko muri zone cyangwa se nanavugira hano, nuko ubukwe bugirwa n'inama, kugira umuntu inama, ubukwe bukagirwa n'amasengesho, ubukwe bukagirwa n'amafaranga. Ibyo bintu byose nka zone tubamo turemeza ko tuzabikora. Impamvu abantu bankunda iyo barushye cyane baba bafite roro modoka kandi avuze ukuri. Kandi sinari nzi ko abizi bityo bitumye nongera kumukunda bundi bushyashya. Amen. Njyewe impamvu ushima Imana ni uko yari yaratinze gushaka, kuba atuviriyeho rwose arakoze. Icya kabiri aronse umugeni nawe washiririye, bose nizera ko azaruhuka. Mana yanjye apana abantu umudamu uzanagera mu rwego akubwira ati niba tugira imbwa mu gihugu uzamuze imbere, ukaba wahungiye mu kigunda cyangwa wahungiye mu bindi, kandi urakijijwe, nturi bumukubite, nturi bumwirukane, dufite ibyo twarahiriye mu nzu y'Imana. Hakaba n'undi kumva yumva bigoye, wazana inkoko eshesha tuti ibintu byose biri mu rugo ubizanye gukora icyo uzana imwe gusa ko ari ihagije.
wazana ibiro 3 by'amasamaki tuwuza na kimwe ukagura n'ikindi kindagara byajya kugenda bite ibintu byose ubirunzaga ngo bigende bite ugeze amahirwe Imana ikaguha umugore treninze bya hatari wazana icyayi akantu uzanye bigakunda ukaba amahoro mukabyumva kimwe wazana igikoba mukabyumva kimwe wavuga ubutumwa mukabyumva kimwe mbese ugira amahoro ni paradizo ya kangahe ya kabiri ubukwe bwo buzaba batwerera batatwerera upfa kuba wahisemo umugeni fanta tuzazizanira upfa kuba urugingo ari ruzima ufite n'igitanda mu rugo pasiteri akaguha ibindi ngo yishakiye ngo mwana uzaduta we hitamo umugeni uvuga ati ndamufite fanta turazizanira n'amashuka twayazana ijambo naryo ndarifite ndarigenda na rwose gusaba umugeni namusabye bakamunyima diplome yanjye ukayica bamunyima bateze ndakangurira n'abandi basore rero bakidutagangaje twaraseze twagize gute inkumi zaraseze n'abandi barasenze itorero riradushigikiye ijuru ryarabivuze mbese turi kurwanya imbogamizi zose zitatuma erega hari igihe uvuga ati rwose uriye ni mama yo kabyara kuko uvuga ati ejo basangurire n'akantu hazakurira mu kwa munani turahari twambaye amakote ya bye turahari turya rwose amafaranga abasore mudutagangarije aha ngaha nimukure Yesu ku musaraba muzana ababana mais icyo mvuga votre présence ça signifie beaucoup de choses en tant qu'une chose hajya mu senago mwumva gafaransa ugiye mu cyongereza we need yourself we are previously and other things is come thereafter we need yourself to be present here on this ceremony ntabwo mwamwe tujye mu Kiswahili tunataka wewe mwenyewe kwa hii harusi yetu vitu ni sawa lakini wewe ndiyo maana kushinda vitu yote tujye mwilingana nuko rero avuga ati yo warushe rero ukabumba amatafari si just training urabona mu gikari ukuntu ngana ururuda murabona hari ikibazo kirimo na gitoya barambwira ngo abantu b'abasirikare ngo nibiruka igende nigende se natanga ubuhamya ntanga kuki baragira ngo narashonje niyo mpamvu yarasengewe ugomba kuguma izagenda ariko abasore bose nabashakiye undi muntu uzajya ubashingira inkumi ziraha rero ngo nzaba nkubwira nibaza kukubwira ati tubane ngo yango ndaje kubaza Imana urayibaza iki bibaza iki ko wavutse uhari ufite ibere ko rigomba kuzonsa umwana ibintu ujya kuba turabaza bibaza ni iki ngo ndabaza ngo nze kuyibaza ngo nyihenda henda wigeze usenga se ngo rize wabyango wabikunda ritanyonyesha mutoto icyakora ubonye tudakijijwe ukwiye kwegera abakozi b'Imana tukaba dukijijwe kuko imyaka ufite 36 7 wakubita 7 umwana azatangira primaire afite uzafite 42 azarangiza kaminuza utarabona pasi mwaretse kuntagangaza namwe mutiretse reka rero mwumvise iyo bibara ariko ndasubira muri mwe niba ufite 36 umwana azatangira mu wa mbere afite 7 irindwi kuri 36 aberuka mu ishuri secondaire karande haraburi biri kujya muri papasi urumva uzamwisha secondaire na kaminuza niba uzire kutazabereka rongora vuba muranyumvise mwabagabo ni imibare turimo uko uyu ukerewe 6 urashiduka kaminuza uwo mwana nazarangiza kaminuza azongera ajye muri crisis yo wavutse twaragiye tufata za miliyoni ubwo twebwe twarakoreye kera maze imyaka 29 nkorera leta nakore n'umuryango w'abibumbye imyaka 6 nari kapitene mpagarariye RPF mu karere ka Gasabo bijyana na production ngiye guhembwa n'igitiyo kandi banke ziranyemera ko bintanzara mfite niba ugira ngo ufite ikibazo cy'inyama ukumva ufite agahinda k'ikintu cyitwa inyama uzanshake nkakumara hari umuntu avuga ati nkunda injanga undi cyangwa nkunda inyama wuzandya kara gusa twiherereye nta muntu uzakureba
nzana inkoko eshesha tubwire Uwiteka ati nta deni ry'inkoko ngifite mwese uko nibyo bintu nabagamo ukabukunda kurya akantu ariko aho ukarira bakaba bakureba ngo ruriya runara rumarara uzaze twiherere turi uyirye nzagucyura mfite imodoka ariko ntukabe mu isi ufite ikibazo ufitanye n'Imana nta gihari urumva icyo mvuga niba ari agafiriti gakaranga ukarye bye niba ari inkumi zana mu mago ariko uratinda bisigaye Yesu yabambwe byararangiye yarabambwe dusigaje kujya hehe kujya mu ijuru igisigaye no gushaka ukuntu we wabaho wacuruza ugiye kugira akantu kagutunga nashoje rero ngiye gufata irembo ry'undi mbese ubumerewe neza uri kwezi yo ni gufata amerembo nk'atatu nkani hari kwa munana hangaha nuko utakiri gucuranga nabyina muzika ibirimo ni ngibi datatubwiye mwebwe rero murakoze ko munkuye kumanga tugiye gutema ibitoki dushaka amakote meza makarovate yabye tumira tuvuga ati sawa sana mbona bashimiye rero wari umpaye ijambo nibingi bakunda kubiburyo yongere navuze byari gucika siko biteye murakoze rero saba umugisha ntago mbasize hano urabizi ko turi kumwe tuzavugana byinshi ibyo byose azajya kubukwe pare yanjye wayibonye kandi zuri sawa ndabashimiye bene data rero abo tumenyaniye hano nitwa Filipo ubwo rero mu mico n'imyifatire duteranira Nyarugenge kandi tukegera igaburo ryera kandi nta kizana ridukuraho reka da nta kizana ridukuraho kuko tumaranye imyaka kuva 9 na 4 yacize imyaka ingahe reka ndebe hirya hari uwo naba ndimo na soda y'ijana ngo azamure ikiganza mwarima mwishyurize narebye hirya zamura cyangwa se akabarenda yarigeze kunguriza amafaranga nkarenzaho icyumweru kuko nari naratagangaye akanguriza sinye muhera igihe kubera ko twasonzaga uko twari abasirikare zamura ikiganza mwarima kwishyurize kandi ndakuba gatanu zamura turebe 1 2 3 mumanure mutamenera amavuta gusonza ukimenya gusonza ukagira ute kujya gutita abapfu usabiriza no Imana ishoboye kuguha ibintu bya murumva bene da nicyo rero avuga ati kwigira ibintu bya uri mwiza ubere mwiza bagutegereza bose hari ibyo wagiye uvuga kuri aba bantu twe tudahari hari ibyo wagiye bavugaho bari mu cyaro batazi aho bahera hari n'ibyo barebesheje amaso baravuga ngo uri Imana iba mwijuru karema ibidahari kandi ukabishiraho tugushimiye ibiroro twerekesheje amaso tugushimiye umunezero w'agakiza kawe tugushimiye ibyo wavuze uri gushohoza tugushimiye ineza y'Imana yacu aho uri mwijuru wongere uhabwe icyubahiro mu cyaro bazabimenya hirya no hino bazabimenya yuko wagize ikintu ukora ubwaba bene data nanjye mbirebesheje amaso ndi umugabo wo guhamya ukomeze ubane nabo udufashe muri iriya gahunda mu izina rya Kristo Yesu amen uyu mugabo Imana imuhe umugisha Fande Philippe nanjye ndamu buriya muri data atwaye ijambo ariko nkuko yabivuze ibyavuzwe ni byinshi amina amen yabana kasa naho nahera nshaka naho narangiza ndahabura numva ibyo nari niteze cyangwa se ibyo nari niteze si byo siko nabibonye byangeze kure nkuko wenda amagambo agiye ahita cyane cyane nkuko umuhungu wanjye yabivuze twabanye mu gihe cyo kwiga mu mwaka wa 2 kugeza mu wa 6 afite segonderi yiga ibyumba aho ndwana nawe arangije agira buruse yo gutsinda ubwe byinshi najya mu ngakira hafi gusa ariko abonye buruse ahabona aho n'akaze nkuko ababyeyi akoze za Karongi nayo hose biza kuba ikibazo gusa mu mwaka yamaze abandi bamara bategereje kuzagenda habaye ngo ikibazo cy'ingorobahizi nyuma yaho bigeze hagati amashuri amutakara hose habiranga ahagiye abona ishuri bikanga nahabonye akazi bikanga kuko byarabaye ko icyo nababwira ku mubyeyi ntako ntagize uko nari ishuri ndiko nabigeze kandi ubwo ndeba handi umuntu utareze n'umwaka wa 2 n'uyu rero uyu mwana kumugisha yagize kuba wigishwa n'ababyeyi batize nanone ntabyo bari kibazo bafite turatugendana nubwo ndarwanya ndanagerageza naragerageje urabona inyuma yaho hagize undi mwana watsinda sogora atsinda ajya muri segonderi ubwo ntibabaye babiri
urugo rwanjye amafaranga nyavana mu kaboko siko kimeze wacu mutara guhinga birakomeza ubwo yararimo amashuri amucirikana n'imirimo ipfa hakubitaho n'umukobwa nawe aratsinda noneho kiba imbogamira abaheza biranshanga rero cyo kora cyo icyo nshima Imana nuko gusa yagoraguje Imana baguye akuvuza nkuko agiye abivuga Imana ishimwe cyane Imana yagumira iragoraguza kuva amaje kubona ishu y'Kigali nari imaje guta umutwe amina ntacyumva ashobokanye nawe ndetse kubwangira ati wagize ukansura ko bose ndi kwishu ndi kwiga cyangwa mvuga mwana ni bya bindi bye mwana mwese ngiye kwicara kwinga nitugenya ndaje kureba aho yiga bari kumva kagira ubwo numva namuvanye mu mutwe mbese nkavuga nti ayo nagatanze yose abandi bana bakurikiyeho nose nteke nabandi ninkurikira n'abawundi nabo bacirike cyakaba ikibazo ubwo cyo kora abanyino shuri ndumva ndi mu gushima Imana bidasanzwe ariko cyane nkashima mwebwe muri aha abona bonye cyane ADP yabaye imyaka 10 n'itanu ndi umudiyakone wo hejuru ibyo mu kuvuga byose muko byose nabikozemo amashengesho iki byose nararyanye naraya majoro nagiye mu butayu ntacyo nakoze uko kireba ariko no mu baturage twasenganye no mu Imana yibonye umunsi hano ahangaha mwitanya ugeze mbere databari babiri twasenganye ariko nubwo n'ubu dusenganye niyo bababaza nabuze mbaza abantu ariko ubu aba bakristo naba Pentecote n'indi torero ry'ibinahani bwoko ki nabonye makandi gakiza ntigeze mbona mu myaka n'amazina oya muya makimeshi nange ndabafashe rwose mwarakoze kandi muracyakora amena muracyakora muri muntu wanyu gusa bwo mwambonye muzajya muvuga muti wa musaza reka dufashe umwana wacu kuko afite se nawe ntako atageze mu nginyuma mufashe amashyo muzayihana nyabahanza abasengera wewe nange nzashyiramo agateke wenda sindi buvuga byinshi kuko nsubiye inyuma gato nabereke nanjye nabonye Imana naranayise nababwiye numva ko nyibamo ariko ubwo Yehova abazicyo umuntu gusa n'ubu ntago naguye rwose ntago nabana naguye ngo mbe kubwira ijambo amen ntago byakunda buransenga Imana ariko mu buryo ntakiri muri yanza nari ndimo hahandi ariko icyo nzi cyo nuko icyo nabize ntagira bute ntazagicira bityo rero nkuko twagiye bivuga ndabona urugendo rwatangiye naje kumva n'umukobwa nsanga we n'umuhungu wasa ngo hari banyuze mu nzira zimwe bari hamwe tubazo baho natwo ni tumwe wenda ni usubira gato inyuma kugira ngo n'uyu munsi nze wamubaza yagiye nyinginga ati mwana bya bindi bye sinumeshe mu bakarangije na none ntazi ko yarangije mbimenyeye hari icyo atinya kumbwira kubera iki kubera cya gihe yanyuzemo akumva ati mugize ukuri nawe nebira ko ntari mu byumve n'ubu kugira ngo nzi byanyuze kuri nibaza kandi akusko ngo arajya mu gutangiza ubukwe beranyura mu zihe nzira n'abantu niyo kumva ari ibintu cyo kora kugira ngo n'umubyeyi we umudamu ataza kuvuga ngo namwangiye umwana ndavuga nteka nihangane ngeyo initeke nawe yimpaye sinjye kuba mbeshyira namye ko nateke mfite ati ndayigohereza naze kwitekeye ningirisha wenda nzabana n'isubizayo ubwo ngiye kugira amahirwe ubuntu byandenze mpageze namaje kubona abana bamwe bari hano mbona ku mugoroba ukuntu batwakiraga mbona baracyacya ese ubwo nawe mfite ubwoba ngo uko nibuzana abana aba bose barabo ntibanaburangiza bari batareze nk'abatandatu ahari ngiragira abasengaga hari n'abakuru turimo baje gutwakira nese ibiryo bivuye konze ko ukigaye batarya hari n'uwa tugana gasana n'abanya ndabona ariko kumpaye byinshi kandi kukiganira nigeze kuhazana mpafite umuntu wagiye kumuhemana noneho wagiye kuturya batuzana kunuza kugurya naraturyaga nkumva noneho se nkaho nintera kwigo nturye ubwo Kigali nyifata gutyo cyo kwa nagiye kukimirongo nayo mbite ndi n'umuntu wanje hari ahantu mu cyaro niwo tese tugirira numva ndahaje ubwo Kigali nazaga nzi ko abantu bishwe n'isi urumva ubwo rero ku mugoroba banashimye Imana cyane mbona turariye mbona ndaye mazi ndavuga ni bya binyamara bya bintu basanga bizashoboka bizaba byiza noneho n'igihe umunsi byandenze ndabeshyira reka nese byandenze bwo ariko ndongera mbashimira imico yanyu gusa mukomerezaho Yehova azaha umugisha utanagabanyije ndetse
niba ngombwa najyaje umwiga musaba muzarijyamo kandi njye nari maje kwiga ko azajya 140 n'abingahe ariko nimuguma gutya nimumangiza abajyana kuko tuzajyanwa n'imirimo twakoze tujyanywe neza twagize tujyanywe nuko twitwara nuko isi tubona tuzatujyana mu ijuru barakoze bura navuga byinshi ariko icyo ndi bubongere kubabwira nkuko yabimbye kandi nkaba numvaga bya bintu biremereye hamwe no kumva bashimye Imana hejuru yanyu nejo nubwo bavanga abashingiye nabyemera kuko nabonye imbaraga nyinshi nzifite i Kigali sicyo bose wacu ubu nushaka mwana uzaza utwereke gusa uko byifashe nzajya mfata tugeze musure nabonye mfite n'ahantu nzajya mfata ni code wenda ni musure i Kigali ariko bamva ni nanjye nabashimye cyane mwongere mwamakipe mukomera ndi mashimo mwakoze ibindi tuzasubira siko bimeze amazina mwayumvishe nitwa Habarimana umwana wagira mwisaba guhirwa ariko igeze nanumva byabayigeze yongeyeho mahombe n'akazina bamuhaye k'agasirimano ko kubera gukunda gusenga naye naramwisaba guhirwa cyukwa ko no moteje cy'umwana ndumupate gote mushyira kwitwa Theogene noneho rero irira mahombe yagishyire kubera n'abantu bamufanye yakunda gusenga baramya uri mahombe kuko ni masengero umusaza arakoze cyane ngaho rero mwakoze mukomera amasizaza reka turekera naho ubutaha ntekereza ko ni umwanya mutoya ariko ndavuga ku magambo abiri ndavuga mu ijambo ryanjye bwite n'ijambo ry'umusaza cyangwa se ababyeyi mu ijambo ryanjye bwite rero ndabanza gushimira aba bana bacu banyuze mu nzira nziza bakaba batangije umushinga w'ubukwe turawushyigikiye kandi tuzabashyigikira mu izina ry'umuryango rero ababyeyi n'ubundi badutumye ntabwo babonetse ku mpamvu zabatunguye ariko baratubwira bati mugende muhatubere mudukurikiranire gahunda imihango yose irahakorerwa nkunda kubwira abantu nti ngira umunwa munini n'ibitwi binini numubyumve nabi ngo mugire ndavuze ngo ngira umunwa muremure ahubwo no umunwa munini gahunda zose uko zagenze rero ndibuze kuziripotinga neza kandi ndumva rwose ibintu ari byiza no gushimira turabashimiye by'umwihariko ariko ikindi ndaza kongeraho kubabwira nti umushinga watangiriye mu itorero ariko ntituze kwibagirwa imiryango n'abana bahuje imiryango ibiri igiye gukora umuryango umwe birasaba kugira ngo n'ubundi akomeze wubahirize imihango n'ubundi y'ubukwe bikomeze kugenda mu nzira nziza kugera cya gihe bifuza kigezweho ibisabwa ku muryango umwe biboneke ibisabwa ku wundi biboneke ubundi imiryango yubake tugire umuryango umwe kandi tuzakomeza kubana neza dukorane neza mudushyigikiye natwe tubashyigikiye tubane neza nk'uko twamenyanye ndumva n'ubundi Yesu azagumiza kuduhuza murakoze Imana iduhane umugisha ariko ndangiza nanabisegura kubera ko dutaha kure twasaba kugira ngo mutwemereye n'ubundi muduhe umwanya rwose kugira ngo tubasezere kugira ngo turebe ko twaza kubona imodoka dutahe ubundi tuzasubira murakoze cyane turagushimiye mwami kubw'ikiciro tubonye nonaha uwiteka imana biratunejeje uwiteka n'imbaraga zawe turagushimiye kubw'uyu mwanya kubwo uwiteka imana ugaragaye n'umugisha wawe wongeye guteza intambwe mana tukaba twicaye hano kubera bo tukaba twumvisha ibyo wakoze uri imana uwiteka imana nyiribihe orabine payigre ntuhabwe icyubahiro kubw'uyu mugoroba turagushimiye kubw'intambwe wateye mana uwiteka Jehova uri mu ijuru ashyigikiye mwana uwiteka wongere wasire icyo dusaba n'imbaraga zikomeye gukora muri ubu bukwe
uko tungana gutya mana reka byaguke bibe byinshi birenze ibyo twabonye turabiremye dutegetse ngo turabiremye turemye ibintu byose bakeneye mana tubafashije gusema turasenga twizeye amaboko yakoreye amaboko ashyigikiye ntabwo badusezera amara amasa kuko ubu ukari ubw'umugisha kandi wabugamiyeho ibyiza gusa urireze payigra urizikije uri imana y'amasezerano teka imana kandi arakomeye zote sinde payigra tayini ngo ni intare yo mu muryango wa yuda zote sinde payine sigra ngo ni imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo zope sigra ngo ni uwiteka ubasha gupfumura no mu gikuta uwiteka ubasha gucisha imigisha hejuru y'inzu aravugana namwe aya magambo ngo ni uwiteka imana ishyigikiye ubu bukwe arababwiye ngo nibyo mudatekereje kubikora ngo kandi ni imana yibambiye ihema ku bwanyu amina zote sinde payine sigra arababwiye ngo ni imana ibakikiye arababwiye ngo ni imana ibafashe ukuboko arababwiye ngo ntabwo azabarekura kugeza ubukwe burangiye zote sinde pa in the time gray in the sea ngo ni imana itangiranye nawe arababwiye ngo niko yavuganye namwe kazabyikorera arababwiye ngo nimureke abantu we yikorere n'uwiteka rotayisa no pergra in the pie aravuga aya magambo ngo dore abitangiye nona ngo kandi aje no kubisoza aje kubirema aravugana namwe aya magambo ngo uzatabuke bwose azaba umugisha aravugana namwe aya magambo ngo uzagira icyo akora wese azahabwa umugisha ngo kuko ari ubukwe bw'amateka amina zote sinde pa in the sinde pa in gray ngo ni ubukwe butazibagirana mu mitima yanyu zope sigre in the pie arababwiye ngo ndetse na televiziyo izabihari arababwiye ngo uwiteka azitumirira amina arababwiye ngo uwiteka azihamagarira ngo kandi atanze mikoro nyinshi zo guhamagara aravugana n'umukwe n'umujyani ngo nimukararike cyane ngo wazirarikira ngo kandi nimuvunika kuko imvune mwavunitse ni nyinshi arababwiye ngo nimwicarire murinde icyo uwiteka agiye kubakorera zote sinde pa and sigre aravuga ngo dore ko impamvu zose zari zigiye kuboneka ngo kandi itangaza atanze nuko atangiye uyu munsi gukora imirimo n'ibitangaza aravugana n'umuntu wese wageze ahangaha ngo ni imana y'amahoro ngo kandi ntabwo ikiranirwa arababwiye ngo kuko mwaje muremerewe ngo ni imana ibatuye imitwaro mwari mufite amina rote sinde pa in the sigre aravugana n'umubyeyi twite hano ngo ni uwiteka arakuruhuye zope sigre in the tigre arakubwiye ngo uwiteka akurinze kuba mu bitari igihe kirekire zote sinde pa in the sigre ngo ni imana ikurinze kubyara igihe kitageze arakubwiye ngo niwakire urufunguzo rw'ubuzima bwawe ngo ndetse n'urw'umwana arakubwiye ngo n'ikibazo wari ufite mu nda uwiteka kivanyeho zope sigre in the tigre arakubwiye ngo dore wakuzinze ntabwo ari wasingura arakubwiye ngo ni imana ikuzinguye ngo kandi kubahe kuzabyara amahoro rope sigre in the pie in the pie ngo ni imana isibye imva mu rugo rwawe zote sinde pa in the sigre aravugana n'abasore ngo nimukomere ngo ni imana ivuga igasohoza arababwira ngo si ibi gusa mubonye ngo uwiteka abashyikiye mu buzima bwanyu bwa buri munsi arababwiye ngo nimucogore ngo kandi abasore mwihangane cyane aravugana n'abakobwa ngo nimuhumure ngo kuko uwiteka niwe uje kubashyigikira mu byanyu byose Rutesinde paye atanze icyerekezo cy'ubuzima kandi arakiremye aravuga ngo uwiteka aremye amashimwe afatika hagati muri mwe ngo kandi n'abatari basobanukiwe uwiteka imana arabasobanuriye arababwiye ngo nimubahaye ikimenyetso cy'uko ari kumwe namwe n'uwiteka imana yavuganaga namwe amen. From this moment life has begun. From this moment, you are the one right beside you.
is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment on. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you. As long as I live, from this moment Dizimundu naje mbazaniye, Dizimundu naje mbazaniye, dore impundu ngo ziraburwa urwunge, Dizimundu naje mbazaniye, zikisobeka imitima kandi zikisesa umubiri wose, Dizimundu naje mbazaniye, baranyizihiye ntinyamibwa zanjye, Dizimundu naje mbazaniye, mbahaye umugisha mbambariye impumbya, Dizimundu naje mbazaniye. Dizimundu naje mbazaniye, zaje zituruka imihari yose, Dizimundu naje mbazaniye.